cya kabiri match ya Pere na Monastir yatangiranye imbaraga yatwimye umwanya wo kunywa amazi Monastir kuko yatwakije igitutu kuva ku munota wa mbere cyo gukiboneka ku wa kane itwimye umwanya wo kugira ngo uvuge ngo reka mbe ndeba no kunihuye bimeze so a Estoril Kigali umwanya nayibonyemo mu buryo bugoranye nabonye Estoril Kigali ntatekereza ku rwego rw'ikipe yo muri Djibouti ai Kigali aho ni yahuye n'ikipe iteye ubwoba tukaba turimo tuyirenganya nyuma yo kuyireba nabi kuri telefone ejo wari wibereye kuri stade wabonye gute Estoril Kigali ai Kigali nayibonye mu mwishusho rimwe ne Kigali navuga ko aggregate kuba ari igitego kimwe kubusa navuga ko ari imbice cyane paraporo y'iminota 180 twabonye ne Kigali nyishusho nayibonyemo inefficace imbere y'izamu paraporo y'abakinnyi bafite ndashaka kukubwira ko ku byo twashoboye kubona kuri YouTube muri Djibouti ne Kigali yabonye occasion kuba yatsinda igitego kirenze kimwe bibiri nejo nezo Kigali yabonye ukazi yo gutsinda igitego kirenze kimwe bibiri nezo Kigali inefficace imbere y'izamu iyo ni shambere yabonye sha kabiri nezo Kigali ubwinshi bw'abakinyi beza ifite nezo Kigali umutoza agomba gushaka ibisubizo byo guhuza iyo ekipe akagira nezo Kigali tari ekipe mu kibuga nezi Kigali yama individuality sinzi uko nibuvuge abantu kugita cyabo so rero biragoye muri yo football moderne kujya mu kibuga ari individuality ibyo bigora za PSG hejuru ya ba star n'ibiki football ntago ikiri equipe yari juye yama individuality gusa c'est sport collectif plus que individuel so ibyo bintu rero naraye mbonye ihuye birashobora kuba byatera impungenge kuri turuzi kuri kiyeho barakena na Libya bongere batsaka indi turu yo kuzana n'ikipe zavuva muri Ligue des Champions uruva ko kubyo twabonye hari 1990 ya mbere na 1990 yejo bundi attention ibyo bintu ntabwo mbona bitanga icyizere cyane so kumutoza kasa groupe yari ifite kuva ku muzamu aba defenseur beza abataka beza aho turimo turavuga ndi ngo kalite y'abakinyi muri Champions League kora PFC bari bake cyane ariko attention abangaba il y a beaucoup de joueurs de qualité. Alors kubyo batanga ni biki? Ariko kenshi na kenshi lo responsable aza kumutoza. Yaragiye mu minota 90 Jalik agutegurira 4-3-3 nihuse no kwambajije. Aza kubona biranze ajya muri 3-5-2 abona igitego ariko iyo 3-5-2 nawe abona adversaire abona occasion fiacre abagura mu kino. Donc niro system aracyayihuzagurikamo aracyahigahiga kandi muri competition nigeze individual twagomba kubanza mu kibuga nabo biracyamugoye wakoresheje time kare gutranche ndagwa nk'urugero rworoshye peno irabonetse iri provoke par le Chabalala mani yakarashaka kuyeta nk'ukundi ya irase ariko attitude yabaye muri la peno baba muzaza afashe umupira undi aragiye kurwaniraho umwatsi yewe na Chabalala wa provoke yo penalty nawe yarayifuzaga donc football ni football na madetail nimwe na rimwe ni wowe gutranche hakiri kare kiye le tireur de penalty wa mbere numero 1 ninde wa kabiri ninde kuko izi ni fa in match ebyiri ukeka ko nizo séances za penalty zigomba kuzamo ko birashoboka ni 0-0 yajwa ko yaba 0-0 akajya muri penalty so ni yaso Kigali mu byukuri abayobozi baragerageje kuzana abakinnyi bakomeye mobilisation nabonye ku kibuga abakinnyi barahari abafana ariko ntabwo yigeze itwereka ibintu bitanga icyizere kuri Libya ukarwana na penalty kwitera gutyo ati mbi cyane yari nayirwaniye burya yarirwaniye yatse Haruna yarirwaniye so attitude rero y'abakinnyi kuri Haruna par example Haruna yarari muri match navuga ko mbere yuko rashidatse n'igitego Haruna niwe yavuga ko yari rom the match kuko ibundi match ya mbere isebetse niyi subiza nyuma ugato yupani yuyu mukecuru
Mukecuru n'umwana muzarengana. Iyi image yo kuri Djibouti do yo guserebura gutyo. Ku kipe muri ya Assas. Cyari cyabuze, cyari ku rota 638 wa cyabuze. Cyari cyabuze. Adversaire arimo abahusha. Haruna agira gutya ako rero umupira wacu gize. Akora rampa. Hari sene yabayeho. Ya duteye munyinyi toreka image ya Esto Kigali muri vestiaire n'abakinyu uburyo bimeze yego Haruna yarasimbuwe azigiye minota 20 ubwo nyuma yo gutanga assist nuko ba gutanga assist anakina neza Haruna afashe igitambara cye agikubita hasi umutoza agiye kumusuhuza agenda amubwira amagambo atari meza Haruna yewe agenda yitotoma no kuri bande tushe abari muri stade abeshi reaction yabo Haruna umukuriye mwikikoriwe yarari muri match cyane cyane ku gitego kimwe kidatanga assurance. That's number 1. Number 2 iziki kwari kapiteni ari le patron mwagiye mugira amatamura abiri bigeze no mubaza mwigeze no biganiraho Haruna ni leader technique mu kibuga yewe ni qualification je ari kinwa ntibeshye babonye Haruna yayigize mu runini cyane uburyo igikombe cy'amahoro iyi ni minota ya nyuma yagikinye utwo tuntu rero turaho ngaho abafashe umukinyi Landry yagiye mu kibuga asimbuye minota 15 yahise amukuramo Landry nawe iyo image iraza nk'iyo ngiyo Mani yakiri wavuyemo uyarase peno ariko yumva ko agomba kwirasheta nawe ubona ko aho bari mwubibaza ariko se turimo turapanga aga amashusho ariki nawe wafashe David yari yafashe sinzi impamvu ngina ya Fred yambwiye ko yafite so ibyo bintu byose birakwereka iki birakwereka match na group na result ushaka kugeraho uko ngiyewe nanabonye ubwo tuyisenge yari ku ntebewe wabonyana ari umuntu bitwibutsa bese kabafana muri comment banza tarazisomye bavuga bati ariko se arimo ari ivovota ngo bashishe penalty ayobe icyo yadukoze kuri Gorumahia icyo abafana bavuga bati ayobe ibyo yadukoze kuri Gorumahia Castaire yavuga icyo gihe ati reka yadutabye mu nama ntabwo umukinnyi wa tuyisenge ari uguhusha penalty kuri si twabonye ukaziyo nyinshi agahusha penalty nk'iri nabwo yarayatse ariko ntago nakurikiye ngiye bigeze mu mitaya ya Isto Kigali nayo natagiye kureba Monastir na APR ariko Castaire yumva commentaire nk'izo wowe ubwawe ubyumva gutse kuko ni group tutatu iyi nako turi buze kuvanga ikinisha abanyarwanda si cyo tutataka kugishakira kandi kuri karate ifite dutekereza kari karate yagakwiye kubikompeta so iyo wumva mutuntu nkutwo buzanyemo na touch y'ukuri umwentraineur uwo byumva gute cyazo kiriye rekambaze ni message kambaze nkubwire ngo cyo kimwe nawe eh nangiye no mukino nagende bibicebice ariko aho ntandukanye nawe ntago nigeze nkora switch off nge na switch in off igice kinini narebye APR Football Club ariko kubera ko aba bari banatangiye mbere urumva bampaye umwanya wo kureba igice cya kabiri cya APR nta kimvangira ariko mu gice cya mbere navangagamo ngo nabo ndebe ibyabo one completement nkuko bivuze abangaba nta politiki baniga bafite babona bakini bijyanye no kubushobozi bwabo mu mufuka no kuri konti yabo bemerera uyu mwaka barabikoresheje totaloma ariko mu ijambo rimwe she no kuri lise barafite abanyamahanga 8 yes mu ijambo rimwe she 9 day duru rugero rw'ikipe ifite akavuyo mu kibuga miyo terime yindi sinshaka guca ku ruhande doro rugero rw'ikipe yifite makavuyo mu kibuga nicyo kintu bakeneye to sort out immediately mbere y'indi fase kumakuru yagiye asohoka atranche usibye nakavuye mu kibuga peut-être no hanze y'ikibuga biraza kugorana kuko bijya bihera hanze y'ikibuga bigahita birifleta mu kibuga akavuye ko mu kibuga kenshi karufleta biri hanze y'ikibuga aha merci beaucoup Rashid nigeze akintu munota numwe okini minute muri Djibouti Rashid biravuga ko tigeze yishimira iyo manke yo guhabwa ayo mahirwe iyo pressure iraza Rashid ajya mu kibuga ndashyatse ni igitego muri Djibouti yakinye Sefu Kakure Lawrence Juma na Niyonzima Harun so ntabwo nge ndimo mbona aka kanya ako kavuye karaterwa n'iki uyu ni umukino wa kangahe bakinye ni umukino wa gatatu so far kuva championnat atangira umukino umwe wa championnat barawufite barawukinye
umukino wa kane kuba kinga na Super Cup. Merci beaucoup n'umukino wa kane. Nago ndabona ku rugero uhereye muri Mediane kugera imbere. Ku rugero byivuze rwa 70% rw'abakinyo banza mu kibuga. Number 1 mayoneze ntizafata, combinaison zizagora kuko abakinyara yindagurika cyane. Icya kabiri yo dressing room bose bazi kuba ari Lemayer Jado bivuze neza. Ni ikipe idafite politike ibakumira abakinye agenda zana na bakinye beza do qualité Jarik. Sasa rero kuva mu kinyatara amenya ngo ngenda ndabanza mu kibuga simbanza ubwo urumva confiance umushiramo. Uramushiramo mu mutwe wa amaze kumushiramo akavuye. Yewe nashaka nunamushiramo kanamukuramo ubwo match ikurikira uramufata gute. Ni responsibility y'umutoza. Ayisigari inkiza abakinye 12 bashyashya mu kibuga. Duzujwe ubundi no kuvuga ngo iyo mibare uduhaye shehe ibinavuga ngo pa raporo yaho twari turi sezishize twagakwiye kuba tujya ku rwego rwisumbuye udukomera kurushaho ese na Kigali mu kibuga tubona nk'ikomeye kurushaho ntago mbizi niba ruko bakiri kare pa raporo ya effective yabo yego icyo nacyo tukivuge yego ko amakipe yacu anterime y'imikino mu maguru atari yiteguye aya jado ntago ndi bubitinde ku Afrika yose niko imeze Afrika yose niko imeze n'abantu bamaze amezi monastiri tiratangira champion ibyo nana bigarutseho mvuga ko kugira ngo bibe contreno yakagombye kuba en faveur en faveur de nous ubundi akenshi byaga biri contre ibiri en faveur ya yego twebwe dusanzwe duciye bugufi yego biri en faveur ya now ariko nitwirengagize ko nakwa nazandege zasimburanwaga ikanombe Aesto Kigali igendiza no mukini yiyongera ku wundi nibiki byose kimwe mu bibazo byibazwaga n'abari hanze no kuvuga ngo aba bantu kasazabajera gute dressing room zabimeze gute ese ubundi turabeshini nawe nawe wabaze kugira ngo bana bagabutse bungane abana dufashe shyira ino foto tureba ikigari bakinye abanzemo Freddy dufashe Shey kubakinya isto Kigali yongeyemo nkaramforo ni bangahe ku mukino nk'uyu uri decisive navuga ko no wa mbere uremereye muri sezo yababanjemo subira mu kibazo kubakinya isto Kigali tuvuga ngo yongeyemo imbaraga kugira ngo ikomere kurutaho ubundi sofa ni bangahe babanjemo mu ikipe isto Kigali ku mukino nk'uyu navuga ko ari wa mbere rukomeye kuri kasa muri sezo mani yakare ni mushya umwe wenyine manikle muri 11 numwe ni mani yakle ni mani krewenye mani kle wenyine muri babandi 8 wavuga bari kuri liste ku munsi wese uvuga ngo rero naho urumva yuko bimeze gute biracyara haracyari kare iske noneho groupe ni ya yindi ikankubwire kumbwira ngo haracyari kare deja lineup hari mu kinyumwe mushya bo bakinaga bate ahubwo rero no tureba ese bakinaga neza kuko nubwo hano dushaje kuvuga ngo ntabwo bari bamenyerana barabakinye 10 umwe bamenanye kangurugero eske bakinaga bate basanganywe nge nabonye umupira bakinaga bate icyambere mani yakro bundi uyiye kureba muri profile y'imikino maze kumubona mu senataka ariko ikibazo arimo gorwa naryo nuko hari umwataka witwa Chabarara urimo hariya kuri point attack mani yakere imikino yakinaga buri giye yirefije agoshe yaje no kwitaba muri box akitaba sanka watinze Number 2 no equipe adversaire Djibouti iragenda ikondansa bakinyi muri axe bayobwe n'umurundi kaze none biba ngombwa ko uriya Chabarara aba prison sandwich abandwa cyane biyo ngombwa ko Chabarara kubwenge bwe yidetache nawe yabunyira peno icyo niki murumva ko deja offensive animation ntagariyo binko biravunana icyakabiri tujye muri Mediane ni safe ni mugeni turi kugenana na Rashid. Mugeni na Rashid mu mikinire yabo boss barashakora box to box. Niyo profile yabo, niyo profile yabo. Yego. Ariko ku rundo ruhande umwe muri bo witwa Mugeni urashaka none ayongera gukuvura ku rwande rwa Haruna. C'est-à-dire quoi? Iriya Mediane yabo ntabwo iri équilibré même si ifite n'amazina. Sinimo mbona umukinyi kuko na barinze bagira kuri 45 minutes nta profondeur tubonye kandi ifite abakinyi bihuta mani yake na Chabarara kubera iki nta muntu uri mu bugongo wawe ushaka gukinana so iya so Kigali mu byukuri navuga ko iminota 180 adversaire ntabwo yagomba gutsindwa igitego kimwe Jarik ese ubundi buri Rashid na Mugeni bajyanamo mu kibuga byombi bikoroha kuri match ukeneye gutsinda
ukeneye kwataka cyangwa ikipurusha je préfère ko je préfère ko umuritwa Rashidi ajyana mu na Juma kuko Juma hagiye mu twabonye na animation mu ahubwo se ahubwo ngiye numva niba safe ariho yafunze umfite ukora box to box fite arunu uri mu mugongo w'umwataka I prefer gushyira yo mu wing imbere batatu abawi abakinyi batatu barofansifu umukaseri uri imbere yabo ujyana umupira ibibazo niwe ubibaza safe 4 match nant wongero n'entraînement z'amezi atatu hafa abiri hari bimenye twagombye kubona cyo twagakwiye kubona kubibona ibyo biragaruka ibya bino bavanga n'abakinyi rero giteye mu ngenge Sidike na Shehe ku rwande rwa AS do Kigali ni AS do Kigali yakoze renforts z'abakinyi benshi b'abanyamahanga ukifite abanyamahanga 9 dokarite je sais pas ni banavanga dokarite guko nayo turabona dokarite kandi do profil reka bwo do profil a para dekarite reka tuve do profil de profil sibyo izo profile ziremereye tutari twabona akaboko kazo mu mikinira ya Isto Kigali muri competition takuri mita tunahereye no mwizamu ubundi ni bugiye kuzana umuzamu w'umunyamahanga agomba kuza chimaka nkuko babivuga abavandimwe muri no minsi nibuza na Frank Frederico Diambo yagakwiye kubaza na Fiacre akamureba akavuga ati bro ga ugomba kuzambara ngiye nkagusimbura na deplacement ya uri kasa kujya Kenya kujya kumushaka kujya gushaka Diambo mu mutwe wawe hari imikino mpuza mahanga ikintu cyari none amara Isto Kigali attention kubera profile zimwe zavugwaga zidahuye n'ibyo tubona mu kibuga wumva arimo ubuntu bwo kujyujura bw'injyawuro bigaze mbikaye muci ibintu ku ruwandereka injyawuro haza ngo abakinyi badashoboye ari nk'uje wari twavuga ngo twasaturo bakugati no yari we minjyawuro si bo bakinyi bagakwiye kuba baza nkeje ubundi yabaye aba ba Kamerune babiri babari nkeje ubundi si tumwataka wewe nka bande touche ubundi jarik nka bande touche ejo ariho ba defense centrale babiri atigi atakoresheje panda saka 30 minutes yazanye Abubakar na Satura ba defense centrale kandi bariho bagakwiye kuba bagaragara muri no mikino kuko imbere muri championnat azarimita abo babiri kandi bicaye bench minota 180 barishijwe bench n'abakinyi yasanze yariye ndavuga bishyira na bishira uyitubaza ni mpamvu kiyabazanye uyibaza abo bakinyi baje gukora eske no icyo aje kubakoza ko tutarakibona niki eske iyo tugiye kureba resulta kuko na Isto Kigali yankisha mu okazio match ari batewe poto akora save ikomeye na save ejo bakiri 0-0 yakoze save y'igitego un contre eske aba defense centrale babiri wazanye par rapport y'ibihari eske wabazanye iki c'est toi le responsable n'umutoza attention sidiki kuko Isto Kigali irashoye no, cyangwa twatwe muri presentation irashoye niri mwikina kandi bageramo adversaire ageramo izo performance rero mwabantu mweziteri mungenge Jado nimba mbona dustragoringa kuri iyi kipe ya Association Sportive Arsabie celebrera kuri ukabona jaune rirashije cyane ko competition ukwikura ni kuhura na adversaire kuko turi ya gatatu bazahura n'uwavuye muri Champions League oh ayo tuzagerayo ya kabiri rero iyo yakugora ariko ikibazo nyamukuru cyo kwibaza twakibajejeho twanakirenze ahanga mu bantu 10 wazanye batanzeho amafaranga byanze bikunze bazanyemo upgrade y'abandi bagukarifiye byanze bikunze sintekereze kubazaniye Primus National League kuko iyo ntina kwemera abarenze batanu yego ubazaniye izi ngamba uhereye kuri Djibouti sibyo n'imbere ya Djibouti za ramforo wazanye ntushobora kuzikoresha kusikintu sobanura ni ndindirwa njya kwibaza n'umutwe njya muzinda narize ndende n'ibiki byose why erega hari ikintu ngo kumenya iyo abakinyi 12 bashya biyongera kuri babandi warusanganywe bayobowe na Haruna kandi umwaka ushize mwari agize ku ituro ya gatatu nta kindi kintu mu mutwe ya kabiri nta kindi kintu mu mutwe wa gihari nuvugira ku mundi muri ayo matsinda so iyo rero ustragorinze kuri match ya mbere
kuba wagira impungenge n'ibisanzwe n'utwumva ahita yumva ati se warebye match match eshatu ze zashoboka yewe ufite niyo message nakuyehuye nizo mpungenge nagize huye nyikireza kabizi kuturusha of course bungo pressure ni wiriho kuruta twebwe niwe responsable ari muri position yo kuba yataka bike pa rapport y'abandi bankreneri baha mu Rwanda kuba yataka bike twashimira publiki ihuye kiri kugerageza kuza gushyigikira ama equipe yacu ejo byibuza Kigali yabaye byishimo ariko kasa harakurikiraho icyo giye gukora iki urwo kwitegura Nasri Sidiki bwaraje tubwira igihe bazakinira mu kanya ariko tubanze twumve mbungo kasa we ubwe nyuma y'uyu mukino we agiye gukurikiraho iki kugira ngo match ikurikireho round ya kabiri tutazabona isto Kigali ishobora kuba yasezererwa rugikubita baje kibazo cyiza tugomba kwitegura birushijeho tugomba kwitegura birushijeho lezo kazi tugiye tubona tugerageza kuzikonkretiza kuko no muri Djibouti twabonye occasion nyinshi tugenda tuzirata peut-être iyo tutsinda igitego imatch ntago rikomera ya physionomy ya match ari guhinduka kubera ko bari gushaka kwishyura icyo gitego cyangwa gushaka gukina kugira ngo batsinde ariko kubera ko twananiye kubatsinda ari byatugoye natwe hano icyubajije ku step ya mbere turayirangije tugomba gufata ku step ya kabiri ni step itazaba yoroshye dufite voyage ndende kujya muri Libye tuzabanza match hano no gukomeza tukitegura kugira ngo turebe imbere reka tugende match par match tutegure match ikurikiye ku step ya kabiri et puis après on verra urebye match ya mbere ikibazo twagize twananiwe mbese amakozi twabonye ntabwo twashoboye kuyakonkretiza cya kabiri ni na hano twabonye amakazi menshi twageza ko yakonkretiza ariko tukonkretiza imwe yaduhaye insinzi ikindi cyari kirere kirere hari yashyushye cyane rero icyo gihe korera muntu uza muri mu bushyuhe bwinshi cyane rero ntabwo byari byoshye bigabanya sur le plan énergétique birakugora cyane hanyuma nka consigne ifareko tuba pressa hakiri kare tuba pressa imbere tukakora pressing iriho cyane block yacu ari hejuru ku buryo twagomba bagakora amakosa tukaprofita muri amakosa bagenda bakora agiye kuribuka kosora kugira ngo okazio babonye bazibyaza umusaruro akiri karati nabyo byatubarishije nabi kuko ekipi kubibona yuko nta gitego ufitera komeza karyama inyuma ariko buriyo twa twaraye ikibonje ni wabo muri Djibouti yari kuba yafunguye hakiri kare nkaba nakwica umukino so twihuta Sidika ishito Kigali ubwo niyo dusigaranye muri no mikino nyafrika iragaruka mu kibuga ryari irakina na Nasri ryari ni mu mpera z'ukwezi kwa 9 zo mu ntangiriro z'ukwezi kwa 10 ndimo ndarira amatariki neza kuko Isto Kigali niza izahita yakira niza banza yakira ayo byageze mu bibara abarabu bakurura bishyira cyane bagomba kubanza kwakira bazabanza kwakira kuko umukino Al Nassr yo kanze ndebe neza itariki ni tariki 7 z'ukwezi kwa 10 ni tariki 14 z'ukwezi kwa 10 Kigali zabanza kwakira tariki 7 iwuye umukino wo kwishyura uzaba tariki 14 z'ukwezi kwa 10 numvikana ko azacamo icyumweru ubwo rero kuri za gahunda zacu nizere ko match ya tariki 2 ya Rutsiro bazayikina nico naringiye nanye ku insista reka dusabe abafashe amakipe yacu niyo yonyine kwitegura lokali bifasha pa raporo yahandi kuko ibi byose zikonkretiza kubona abakinyi babanzamo gukora umukino she nkeka ko byaba byiza yabigeraho ruko bona n'imikino byamworohera itariki ya mbere ni itariki ya birizwe kwa 10 hari umukino wa champion uwo kasa ukinye mbere kwakira ino equipe ya yo muri Libya wa mugwa nabe ega a force ko mukina ibintu byena bicayuka uko mukina eh uko mukina bigena bicayuka iwacu ni camp ubundi ubu birashoboka ko Isto Kigali ugira ngo ishobora ibyashobora ko ikina n'uriya mukino kwa kabiri ubu birashoboka ko ishobora gutakambira Ferwafa
cyangwa se no gutakambira ishobora gusaba Ferwafa ikazageza tariki 14 naho ndi mu kintu kinge dore ko karandiri yari igihombo rero tariki byiri bagomba gusura ikipe ya Rutsiro ndizera ino match nta rundi rwitwaza izaba kunyungu ya izayisigara ntago wabyizera ariko ntago turahanga kunyungu za Isto Kigali turahanga kunyungu z'umupira amaguru oya naba kunyungu byana yibera yagakwiye gukina ino match urongera uti ni byaba ari inyungu yayo gukina ino match groupe nini ukeneye gutransha kugira ngo iyo 11 iboneke imenye ya match iriya match ndumva ntago uri murakina match nyinshi ubwo urumva ko nabo bawe ufite akazi kenshi tariki 7 yakira Arsenal ihuye nyuma ya tariki 7 tariki 7 zaba ariko bakanga isidireba neza amatariki tariki 7 z'ukwezi kwa 10 zaba ariko wa 5 urumva AS Kigali yagakwiye gukina undi mukino kuwa kabiri. Wicyumwe gikurikiye onareyo uyu ntuzaba. Aya wayo ntawe harimo n'urugendo rujya muri Libya. Rujya muri Libya nako yawukina n'ibishoboka. Ni yawe yemera uyu nguyu. N'ibishoboka izakubwira ko igomba kurira indege cyangwa tuzagenda kare. Igomba kugenda kare. Urugendo ntirurero. Iyo gukina ho tariki 14 z'ukwezi kwa 10 n'ikipe ya Al Nassr. Na match tariki 21 ni happen mfite imunyenge ko ari gitabaho oya kubera iki se ntago none se urugendo yari ariko nibyo ngibyo turimo kuvuga ko ageze mu Rwanda kuwa gatatu izakubwira ko ufite groupe nini ko cyo tutatakira hagati ya equipe hagati ya match retour na APR arimo imisirindwe ayo imisirindwe biragoye ko match izabaho mbaye mbibabwiye akirikare numva rero tubundi mo tura rera rero baje nibyo ngibyo cyashigari bravo ashigari